umuntu afite ivejo wundi wataka igivi se kwasa mwe mano twagane yambwiye ati Rafael afite ikibazo cyo guterwa icyo bita boege ubwo ni imwe mu bintu bigenda bivuna amateri makoreshwa mu bakini atubundi nurwembe ejo batsinze ibitego bitandatu mu myitozo wenyine byambiye kwajyo sindo mukeba warumaze imyaka hafi ne atayitsinda ariko ni match iremere kubera ko na makipe abiri meza kandi ahanganiye umwanya iyi match rero iremere kubera ko Lyon Sport nk'ubu ngubu kimwe mu bintu namenye ndaje metana nabyinjiramo Rafael yaje mu myitozo nimugoroba zana nabandi Osalowe ageze mu myitozo agiye kwambara imyenda Dr Mugemana ubwe aramubwira ngo ntabwo uri bukore imyitozo ngo kubera ko uracyafite ikibazo cy'imvune ntago turareba ubuzima bwa uko buhagaze banzukire Rafael arababwira ngo ngiyewe ni ngiye wiyise ni ngiye wiyumva ngenda jyamo baramwe bati no ntibiri bushoboke n'umutoza aramwe ati please calm down ntabwo uri bujye mu kibuga kandi ufite imvune reka babanze ba checking uko bameze Rafael arababwira ngo ngiye ndiyumva meze neza maze iminsi nkora gym maze iminsi nkora izanje kugiti cyane mumbabarire ngemo ahubwo umuto doctor aze kumpima njyewe nyuma y'imyitozo Rafael ajya mu kibuga sageze mu kibuga bakoze icyo bita kwirukanka barayirukanka barazenguruka baravuduka barabakuba ku rwego rukomeye cyane barangije bakora icyo bita majeredri bakina tuno tuje twabakinyi bato bakeya batatu bane batatu Rafael ejo yarari ngo hejuru y'abamediateri bose bariyo uyu muntu afite ivejo wundi wataka igivi se kwasa mwe mano twagane yambwiye ati Rafael afite ikibazo cyo guterwa icyo bita boege ubwo ni imwe mu bintu bigenda bivuna amateri makoreshwa mu bakini atubundi nurwembe ejo ngo batsinze ibitego bitandatu mu myitozo wenyine byambiye mu kwajyo yakure turaribaza kwagungana kuva umuntu yavuye mukuri cyo varira ese nuko ivi bakoze hatari rya rindi wenda babaze so rero kuri Rafael yagarutse none ahagaruka ateza n'ikibazo gikomeye ikibazo yateje ni iki ntabwo ari ikibazo kibi donc yateje ikibazo mu mitima y'abatoza bibaza ngo ese abanyamahanga batanu nibande ku buryo ntibitungura abantu match ya Rio na Gasogi babonye umuntu bitabona nari kuri point kamara na Iseno bakabari muri tribune nicyo kintu gishoboka ubwo were ntavugwa inde kamara donc kamara n'umuntu were aribagiranye were no kamara n'umuntu bita Iseno were niyongere kuri tiraure bajya bahemberwa ubusa na kabuyiri umuntu bita were na ko umuntu bita kama no umuntu bita Rafael kuzamo byatumye ku kigero cya 95% ku ijana ona nazaba ari ku 9 uburyo ngo ku munsi wejo n'abatoza batangiye kumutegura mu buryo buri mantari bamubwira bati rero ikintu gishoboka ni iki ufite ubushobozi bwo kugumana baro ufite vitesse ufite technicité ufite buri kimwe cyose igishoboka kugira ngo tubashe kubaka ikipe iri strong ugomba kudufasha ukemera kuba watangira gukina 9 ubona no bari marakina ku 9 itima ariko na mbere wasira twereka atwereka liste ubona no bundi yaje ari ndi mbere cyane cyo kumwe n'icyo navuze nti liste iragurutse ntungurwa no kubona haji yavuye mu haje se kuzamo kwa haji kuzamo kwa Yesenu kwa kuye mu haji ariko gahunda ubundi yari yuko ona na 9 haji 11 kari ndogera ubwo bivuze ngo abanyamahanga batanu ba Rayon Lyon Sport bose bameze neza ni Rafael ni Mbirizi ni Ruvumbu ni Ojera ni Onana wabimisho ko na mupointer urimo ubwo mupointer ninde ni Onana Prince nk'umukinnyi w'umunyarwanda akaba ari kuri bande tushe nibyo nibyo Haji akaba ari kuri bande tushe kandi kazu indi avantage y'abanyamahanga nubwo ari benshi rero yisanze afite abanyamahanga benshi kubera ko wenda ntiyagize amahirwe muri rekiritoma benshi barafuropinze ariko kuba none hari benshi n'abanekaga bakeneka bikoresha ibyo bashaka gushaka fede match ya batanu bituma nta usinzira bishobora kumusaruro Lyon Sport bishobora kwiyumusaruro muri mikino isigaye umukinnyi yararwanira kuba muri batanu kugira ngo were se arishimye ugira ngo se Onana yakumva akiri kongwe Ruvumbu yaraje nta nazabona menera were nta nazabona amenera kamara na Iseno barabizi
ariko ngo esena ngo umuntu bitawe ari hejuru niyo mpamvu nicyo kiza cyo kugira abakinnyi benshi nibyo ndi kukubwira yateje ikibazo gikomeye arafata risk rera byo ngo ejo ngo Rafael yarabwiye ati ngiyewe match ya Lyon-Apr nkiriya nabonye nkaburamo simboneke miri audi iriya public yari iri hari prime kuko ejo bahise baba prime ejo ba president Lyon Sport ntiyarahari ariko abandi baje bahise baba prime buri mukinyi aho 2200 biri bwiyongereho 200 yandi bari bwa uyu munsi buri mukinyi yagaze note ya 400 mu bakinyi batari bari kuri field match ntago yabona Rafael arababwira ngo niba mu mwarabonye prime ingana kuriye umufana nkuriye match ya gasogi ngiye uragira ngo ngi hanze yabwiye umutoza aramubwira ati coacha iyi niyo finali yanjye iyi niyo finali ivuze ngo icyo Imana yarakomoje hagiye kubaho icyo bita competition itarigeze mu itarabaho ona naravuga ati ngende kuri 11 nta wanshigura uranshigura ute agataka bwacya kagaruka kuri eh bwacya kabare bagaruka Paul Were avuga ati nubundi banzanye ndi mukongwe ngo ni 10 ngo bamuhenyeye ngo ni 10 ngo narikina nta ko harengego atamugira yamana 11 yamukize 10 yamukize karino ruvumbu ni bibira ni nayo mpamvu yarushye hajya mu ndekwe nabo ngo nta mwanya wagarura Were ku 10 ni ruvumbu na ndekwe buri mwanya ufite babiri mbiri zina osarono barabizi neza ko Eric Nyendayimana ritayaye Master aho na uzuko ndiye nje kubiye abanyamahanga gusa umwe atarimo bashobora gukina bagatsinda APR bose rubakeneye fe de match yabatanu niba Rafael aje ubwo Nyendayimana zaho numusimbura Nyendayimana giye hanze ibintu byakomeye ubwo arajya hanze keretse niba coach azavuga ati yanafata Nyendayimana n'umuntu bita Lyon Sport yagaruye Osalwe Olise cyane nibyo navugaga hari ahantu twari twibeshye mwe mu bantu baduteze yombi batwunganiye buryo ngo Lyon Sport izabihagaze nta gihindutse ku kigero cyo hejuru izamu ni Adolphe kabiri Didi gatatu eri bisanzwe kane na gatanu rwatubyaye na mitima sisi Eric Nyendayimana karindwi ruvumbu umunani mbirizi icyenda Onana icumi Rafael Osalwe 11 hakanyura Ojera nuvango Eric ni uri bwiyongere muri bari abantu bo hagati Nyendayimana noneho ruvumbu agakina foil agakina ku ruhande agakinishwa ku ruhande we n'umuntu bita Ojera murayumva gutiye yisubiremo hari ikintu tumvise ruvumbu kumushyira kuri karindwi byashoboka oya donc ruvumbu ni ku ruhande n'umukomeye cyane umuwinga wa none asaba kudefenda niba abameze nka sinemera gusabira umuntu gushakira umuntu mwanya uhenge kundi no ku 10 biracyagoranye kongo bira bintu bahagi bakina bisaba umwuka udasanzwe niba mutakaje umupira agomba kubageze kwa Didi kumufasha kudefenda niba mufite urawuzamukana ugeze abatera koroneri wongeye wagarutse kuse ruvumbu 15 yabavuyemo ho 15 irahagije nubwo ngo ntabyo gushakira umwanya ngenda y'Imana niba usaruwe meze neza ngenda y'Imana najye hanze ariko kuno yakinye match nzi ukuna kinye match nzi nta mwanya afite usaruwe najye kuri bench keretse ubwo uvuze ngo usaruwe uvuye mu mvune uramuza na gatete nta gutije ijana ku ijana nasi batubye yasimbuye gatatu atana kanagira mu kibuga ari mu basimbura inshuro eshatu Osalwe rero iyo nzara afite yo kuza gukina irumvikana nk'umukinnyi ariko ntabwo iyobora umutoza nanone ntabwo iyobora umutoza kandi hari ikipe yatsinze urayihindurira iki se urayihindurira icyo ahubwo wose ngitekereza kiza kuvuga ngo ni ese Osalwe akeneye kuza yihutishwa kandi ikipe yatsinze abakinnyi bari twavuga ko yakinye kubera ko byari bikomeye babuze igisubizo mu mibare ntabwo Mbappe yagomba kujya mu kibuga yari uko bari kuri benchi gusa nkuko rwatubyaye bamushyize kuri benchi match eshatu atana simbura icare gusa mu basimbura cyane mu basimbura nuko umukinnyi uvuye mu mvune kenshi bigenda ariko iyo uvuze gusa ngo umukinnyi ngo arashaka gukina wowe ko uci surari rwawe nuruwe ntabwo uri umukinnyi ushaka gukina akina buri we hari urareba kuvuga ngo uyu avuye mu mvune uyu rwego rwe ruracyari hasi kuko bibaye ibyo nawe rero yakubwira ati ndashaka gukina ariko coach nuzi uko barutana natwe tubareba turabizi niyo mpamvu navuze ni Paul Were kubona umwanya ubiragoye biragoye sinzi ariko uko ikipe yakinye kereyo sinaha amahirwe yuko yabanza mu cyangwa se Onana kumushyira ku icyenda byashoboka ku icyenda we Onana ari ku icyenda ubwo rero durashaka 11 ese ni haji cyangwa ni Were ari ku icyenda
ariko se were umubare w'abanyamahanga ni were nibishoboko na nawe ari ku 9 niba wona nari ari ku 9 haji hari umuntu ugomba kubona umwanya hagati ya Haji na Rafael mani Haji ntago forosa Rafael twabibonye Rafael umwanya ni wa kina niwe ngenda y'Imana ariho kuba ngo urafata ruvumbu udatsimbuka utava hwari nibyo na Kenesi umusa abivuga ya ni mwiza mu gihe afite bara ariko niba atayifite nta mwuka wo kwiruka afite uwo se wamugira umuwinga umuwinga ni muwufite agomba kwiruka nkana agasiga abakinnyi bose agatanga pasi kumwataka niba mutakaje Didier ntagomba gusigara wenyine ugomba gufasha Didier mu kudefanda ruvumu ntibishoboka 15 yabihagije yabavuyemo ku buremere bwe ntago bishoboka gukina ku ruhande birabya babonana nubwo akora amakosa niki ariko abayirukanka ubona ko yirukanka afite ibiro bikiye bitamubuza niyo mpamvu rero kucyo Hitimana avuze cyoroshye osaruwe ntushaka kuva mu mvune ngo zubanzamo banza usimbure ni ahubwo banamureke match ntibamuhe fede match oya shango bagarure seno udafunga baro ni umushyira umusimbure nareza kamara ndagonana nawe 9 ndagonana nawe menye ko ari bwakigaruka ibyo bya kamara uwo muntu ari muri tribune kandi 9 bamugane ubuhanganye n'aba defanseri nese ndakankubaze onana niwe uvuze ko yaje akinyi ku 9 yaje akina ku 9 bamuteguye mu mutwe ari tayari impungenge no gukina match yose kandi ari mwagaruka onana nabayise no badafunga baro bari mu bitribine ikibazo onana avunitse kuzi ko avunagurika inde ntiwakwe kuvita umwataka uraho ngaho prezese nahari rudasingwa akina cyakoze prezese arahari yufite abakinnyi benshi bazi umupira sugenda umwataka onana na Bayern ifata Sadio Mane ndabishikiye najye ku 9 onana najye ku 9 kuko gufunga umupira arawugumana kwiruka arabishoboye ntibimunanira rero ubwo nzaba nta kindi hajya arakeneye gufasha ganijuru mu gihe batakaje umupira ku defend yaho turi kumwe ko ni ibintu biri tureba wewe niyo wamushyiramo uyu munsi atari ikibazo cy'umubare wewe ni ya defend ngo afashe ganijuru ntibishoboka wera ragiye pe niyo mpamvu uyu munsi wogera ukuntu yiruka bawufite no kuza ku defend byibura nubwo nta pasa aratanga iva mu gitego ariko byibura icyo kintu cyo gufasha Didier aragishoboye Haji gufasha ganijuru arabishoboye ubwo rero onana ku 9 uwo niwe mwanya wo kazo mu rero maze iminsi ababaye arakariye ubuyobozi n'umutoza iyi ntsinzi ya Pele ntizamugarura abataragihuye bagize ubwoba eh cyane bwari bavuga bati twego nami igihe yambwiye bya twavugaga ejo yabuze atafana wa Pele niwe bari benshi Emi sumure yose Emi numura yaramu yati abafana ba Pe niwo bari benshi huye bara tu dominate bivuze ngo bivuze ngo abafana ba Rayo bari bafite ubwoba yego cyane cyane abi Kigali ariko abafana ba Pe bavuye Kigali bari benshi kurusha ba Rayon Sport bagiyeyo nuko ngo ubwo bwoba rero ubu nta mfana wa Rayo bavuga ngo afite ubwoba kuri gasoki na Kenesi nayo mubwiye namwe nta mahirwe ngo haye gutsinda Rayo rwose umaze igihe udatsindwa yabitubwiye hano ati ni mikino 10 ni match ikomeye y'amateka na ubwe mu bwe dusohotse hano ndavuga nti biratangaje kuba ntitwari tuzi ko izagera umunsi nk'uyu nguyu Rayon Sport ikine na Gasogi zinganya amanota Rayon Sport ikine na Gasogi imaze imyaka imikino 10 idatsindwa hari ibintu byinshi bikomeza iyi match bitari byo niyo ngo Gasogi ni ntoya ngo Rayon ni nkuru umusaruro wa Gasogi ubwawe ni ukomeza iyi match urivugira match 10 nitsindwa ifite 36 nka Rayon Sports zinganya amanota utsindwa mu magambo asobanutse arasigara